Rusya Savaşı'na Rusya'yı ujahanze birwa igisambo akorana n'ibindi bisambo. Iyi radio mwumva ni radio Inkingi, Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abara muri zone Turquoise y'Abafaransa n'abandi bari bafatanyije nabo. Ibyo abaturage b'Abanyarwanda batubwiraga bari bari hano ni ubuzima babayemo, ntabwo ari inkuru bumvise. Ibyuko Abafaransa bari baje hano muri Turquoise baje gushyigikira Interahamwe nk'uko bazihigiye na mbere zijya kwica, n'uko baziremye bakazigisha bakaziha intwaro barangiza bakaza noneho aho zigenda zineshwa akaza kuzitera inkunga, kuzifasha, kuzirwanirira, gufasha kucya Abanyarwanda, ntabwo ari ibanga. Ntabwo ari impuha, nta nubwo ari impuha. Ariko ngo ubivuze abakoze icyaha. Bati dufite urutonde rw'Abanyarwanda tugomba gucira urubanza bahanuye indege. Mu ndege harimo iki? Muri iyo ndege harimo iki kigomba kwica Abanyarwanda miliyoni? Muri iyo ndege Abafaransa bari babitsemo iki kigomba kwica miliyoni y'Abanyarwanda? Abafaransa bagira bati urubanza, bagira bati uburenganzira bwo ngo babashe gucira Abanyarwanda urubanza n'indege bakayigenda bakayishyira kuri jenoside, jenoside hano hano Murambi, hano muri cyahoze ari Gikongoro, muri Intara y'Amajyepfo. Jenoside kwica Abatutsi byatangiye muri 59. Muri 59 n'iriya ndege bavuga ya hano ishobora kuba itari yakorwa itarajya n'umufakta. Ntabwo bihuriye, ntabwo bihuriye. Abo bavuga bashaka gucira urubanza ni victims ba politike yabo mbi, yabo Bafaransa n'abandi bafatanyije nabo bandi u Rwanda bakabigira uko rwaba. Abo bavuga bashaka gucira urubanza nibo barwanyije politike yabo mbi yagize u Rwanda uko rwaba, yagize yatumye jenoside wo mu Rwanda. Ariko abantu ngo ni amahanga, amahanga agahagarara akavuga ngo azakira abantu urubanza, urubanza rwo kugira ngo bafite uburenganzira. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka kuko atari byo, nta nubwo bishoboka. Bishoboka ahubwo ikijya kimbabaza ni kimwe, icyo ndi grata gusa ni kimwe, ko ibihe bihinduka vuba, bigenda bihinduka vuba, ibihe byahindutse vuba. Abicaga umuntu atabahahije bihagije, icyo nicyo cyaha numva mfite. Ntabwo twakoze, ntitwashoboye gukora ibihagije kugira ngo abicaga, kuko abicaga n'aba bari aha muri Turquoise bagiye tutabonanye, tudahuye nabo ngo umuntu ajya kubamariramo rwose mujinya, bakajyana bakagira icyo bajyana bavanye mu Rwanda. N'abari abandi baducitse bakambuka, ubu bakaba bagaruka tukabakira neza, tukabasubiza mu kongera kuba mu Banyarwanda. Ikijya kimbabaza ntabwo twabonye umwanya wo kugira ngo bamwe bo kugera hakurya aho bajya. Icyo rwose nakivuga ku mugaragaro ni bya bindi navuga ko nicyo kimbabaza. Icyo kimbabaza kumara kwica warangiza ugacika ukagenda noneho akazaba n'abaza kukuburanira ngo na RPF nayo ngo yarishe, yishe abantu, yishe bahise, yishe abahese miliyoni zikarinda zambuka zimaje kwica RPF, yishe abahe RPF,
igira neza gusa cyangwa yararangaye sinzi ariko nta ngerawo nuko ubushobozi butari buhari buhagije kuko byadusanze nyine ntitwaya gukora buri kintu cyose uko gishoboka niyo mpamvu nsubira inyuma nkicuza nkavuga ariko umutima wo twari tuwufite wo guhagarika ibyabaga ariko ubushobozi bubikora ku buryo buhagije ku buryo twashoboraga kurengera abantu bapfaga aho gupfa miliyoni imwe iyo dushobora gukiza 200,000 ngahe kubera ko twashoboye gukora ibishoboka iyo tuza kugira ubwo bushobozi nicyo cyabaga kumushimisha igihe rero nicyo kimbabaza gusa naho ibindi abavuga ubusa birirwa bavuga bo nyine ntacyo byahindura kuri ayo mateka nta nubwo bakwiye kujya bahindura amateka ngo bayavuge uko atari RPF ahubwo yari ikwiye kuba ifite urubanza n'abisha abantu n'ababashyigikiye niyo ikwiye kuba ihagarara ahantu igacira abantu urubanza ntabwo yo kuyicira urubanza bishoboka ntibifite n'aho bishingiye ariko icyo uwo mwenda niwo numva mfite ntabwo twakoze ibihagije kuko ntitwari dufite ibihagije bituma tubikora ariko ubushake bwo bwari buhari ariko ubu noneho uwabisubira byo byagorana rwose n'ubu n'abasubira bakabikora nk'abo bimbwa nyine nabo birirwa bambika imbwa ibintu barimbwa na buhari urumva ni ibintu umuntu umwe agera ajya kwihisha akica umuntu ariko politiki yakongera kubigira gutyo ikajyamo abantu babyitabira kubikora icyo gihe rwose icyo tutakoze kiriya gihe noneho kizakora kurwanya ikibi wihanukiriye nta cyaha kirimo na busa ibihe byarahindutse rero byahindutse vuba bidushyira mu kindi gihe ugarura umuntu ukamukarabya ukamwambika yarangiza akanyura inyuma akajya kugusenyera cyangwa akajya kukuvuga nabi ubwo ni ibyo bihe tugezemo ubwo niyo politiki y'isi tugezemo ariko kuba abo ngabo mujya mwumva hari abamwumvaga bavuga burugeri niba ari burugeri nta kirimo nta n'ubusa nta kintu kimurimo n'abakorera ni iki bafite icyo cyaha bafite cya jenoside hano mu rwanda ubwo ni cyo kizakugirira nabi kizabagaruka bavugaga bari ba pero de bande abo bakise baragiye ngo nta kibazo ariko ntabazagaruka ubwo rero aya mateka ya hano ni uko niko ameze abo banyamahanga rero bakongera bagakoresha noneho n'abanyarwanda bamwe bagitekereza nabi cyangwa batekereza nabi kubera ko bakoreshwa ikindi nasabaga ni uko n'aba banyamahanga batajya ba hisitori yacu amateka y'u Rwanda bareke kujyamo ngo bayatobange bayagire uko bashatse two kunabibaha natwe two kubibemerera ko biba ngira ngo nabwo iyo ubona abanyarwanda bafata abanyarwanda bamwe badafite amateka yariyo y'ubusa badafite n'icyo bakoze abanyamahanga bakajya kubagira ngo ni intwari zo muri jenoside njyewe ndacyategereje kugeza n'uyu munsi abantu bagirwa intwaro n'abo banyamahanga bavuga ko ari intwari muri jenoside ndashaka kumenya umuntu n'umwe bakijije ntabwo ndamumenya n'ubu
shaka baza na ukandi rababaza nti bavuze ko gusa ngo bakirije abantu bagafata umuntu ni rusesa bagina eh usigayo ujya hanze birwa eh igisambo akorana n'ibindi bisambo bisambo bimushyigikira birwa bavuga ko ibintu bigiye gucika mu Rwanda habayeho genocide y'abatutsi ubu hari hafi gukurikiraho y'abahutu rusesa bagina sabagina ariko ntabwo ari rusesa bagina buriye nabamukoresha igikoresho igikoresho cy'abantu bahora bashaka guhindura amateka y'u Rwanda bakayagira uko bashaka kuyabona bakayagira ku buryo babona aho bihishe icyaha bafite y'u Rwanda bakoreye u Rwanda